family and friends, umeze mute? Tubahaye ikaze kuri Muhoza Real Talk. Niba ubwa mbere dusuye, tuguhaye ikaze kandi n'usanzwe dukurikirana urisanga hani baba abantu dukundana cyane ibyo mumaze kubimenyera. Hanyuma rero nkuko bisanzwe mu minkuru nkazibatangira mu mwanya wanyu, ariko this time around ngiye kubabwira my own story. Inkuru yanjye bwite nanjye yambayeho iri buze gutanga inyigisho kandi iraza kugira bifasha, ndabizi neza. Maze igihe kinini numva nzayivuga ariko nkavuga ati wapi reka ntegereze ahari wenda igihe cyari kingiki reka nyibasangize. Byagenze bite? Muhoza ufite iyo nkuru noneho yawe ugiye kutubwira nakaye gashya byagenze bite? Bini danje ariko nyine reka mbibabwire ukuntu byagenze. Ni ukuvuga ngo njyewe nari hari mama twari duturanye ukunda kujya mu bintu byo gusenga cyane, bamubwiye bavuze gutya mbizi nyine tuka ntacyo byari bintwaye, buri wese na choice ye biterwa n'uko umuntu yumva. Harumva ko agomba kurusengera, harumva ko yabyikorera, harumva ko yakwizera abantu, buri wese n'ukuntu yumva ibintu bye. Ntabwo I'm not judging, nta nicyo byari bintwaye. So byaje kugera aho ngaho turi kuganira, ndamwanisha uzi ko impeta zanjye za mariage nazibuze, ntabwo nzana impeta zanjye ziri. Ati se bazishyize he? Hari ukuntu kuramo impeta kandi nibwo hari cyane ubwo nkimara gukora ubukwe, ntabwo nari nzi ko donc nari nzi ko impeta bashaka kuzishyira ahantu akongera akazambara, zarambangamiraga. Ndavuga se impeta zanjye ziri he? Ndazishaka ndazibura, kimwe kirashira icya kabiri kirashira, impeta zanjye ntaza ahantu ziri. Nuko rero ndangije ndamubwira nisha impeta zanjye sha narazibuze. Ahita ambwira ati niko bimeze, nti uko biri kose we yabyitayeho cyane, njye ntabwo nabyitaye, numvaga nyine zizaboneka ziri ahantu kuko nta kindi kintu cyari kiri behind cyangwa mu twanjye natekerezaga, numvaga nyine ko ziri somewhere ahantu ndi buzibone. We rero yahise agenda abwira wa muntu amusengera, akambwira ati niko ntago kugeza none munsi ntago arambwira ko yabivuze, ariko umutima nyemeza ko ariko byagenze ku mpamvu ndi buze kubabwira haruguru. Wa muntu yarambwiye ati sha, ati wa muntu uje usengera yambwiye ngo uze kuza akuganirize, urashaka kuvugana nawe. Ndambwa se ashaka kumvugisha iki ko tanzi ngo afite message yawe, njye ntabwo ndi umuntu pinga. Ndavuga ati okay, niba afite story yanjye kandi akaba afite cyangwa akaba afite message, why not, reka ze kuza kumbwira numve. Ndategereze ya message ko aza kuyimva. Guess what, akimpamagara yahise ambwira ati biti niwe runaka. Ngiye kumeze ute? Meze neza. Hanyuma njye nitwa runaka, nimero yawe nayihawe na runaka. Ndamwira okay, yambwiye ko umufitiye message. Ati yego ngufitiye message. Se bimeze biti? Arambwira ati rero impeta zawe warazibuze, yego cyangwa hoya? Ndamwira nti narazibuze pe. Mpita numva umutima urikanze, vuga se uyu mugabo amenya ate ko za mpeta nazibuze? Nawe ubyishyireho ubyibaze. Impeta zawe warazibuze? Nti hashize igihe kingana iki? Hashize nk'ibyumweru 3. Ntabwo uzi ahantu ziri? Ntaho nzi. Ati nkubwiye se ahantu ziri? Ati wow, nabyishimira uko nameze iminsi nzi kuzishaka. Agiye kumbwira ati yaba ati shati iki mbaje n'ukuntu impeta zawe ziri. Ati hazakubabaza se ni hehe ziri? Numva nyine binteye ubwo, umuntu tutari kuvugana bwa mbere n'ubwa mbere tuvuganye kwa ahise ambwira story, yambwira impeta zanjye nabuze ntarabimubwiye. Umuntu wari ubizi no mushiti wanjye n'umugabo wanjye, twenyine babiri, nyine babiri gutyo niko katuzi story nasaga z'impeta zanjye ko ntaza ahantu zikize. Ahita ambwira ati rero, ati nugusenga cyane, aturama amafaranga ngende nsenge cyane kugira ngo Imana ize kunyereka ahantu ziri. Atari ko message mfite nuko nzi ko zafashwe kandi umuntu azifashe ariko zikorera ibintu bibi. Ati umuntu azifashe n'umugome atarakwanga cyane, we turi umwana mubi. Rero ahantu impeta zawe ziri, ati njyewe nzi ahantu, ndabizi neza ko ndibyo gusenga Imana ikazinyereka, ndabizi. Okay, ati bisaba amafaranga kujya ku musozi, ati nkajya ngasenga, ati nkamara igihe ngasenga, atari ko byihorere, ati ndakoresha amafaranga yanjye ntugire ikibazo. Urumva ashaka kubanza kunyereka ko ntago ashaka amafaranga ku kanya, ariko deja yari yabivuze. Bisaba nta kibazo, nta namuhaye. Aragenda kujya ku musozi, which is simbizi niba yaragiye cyangwa ataragiyeyo. Agarutse arambwira ati yo impeta nazibonye. Usana impeta zawe ziri? Oya, impeta zawe barazigurishije, baziguramo inzoka ebyiri. Ati kandi inzoka ebyiri nini, niba ari igisimba nanga mu bisimba Imana yaremye nicyo gisimba mvuze. Icyo kintu singikunda. Arambwira ati bazigusaba inzoka ebyiri, ati kandi imwe nto n'indi imwe nini.
ati iyo nini cyane iba ku muryango wawe, buri gihe niyo gukontorora nimenya ibyo urimo ibirangwa ku muryango, ati barebwe ngo ibiretse kukurya, ati zabikurya nyuma atari ko iba ku muryango wawe. Mana nyagasani, umuntu rero udasengesha udasanzwe ujya muri ibyo bintu, nahise numva mbaye nk'umusazi. Ati buriya ku muryango wanjye haba inzoka, ubu buzima bwose mbana n'inzoka ku muryango. Ndiheba byahatari, atashye ndambwira ntumva rero nkubwire ibi bintu banambwiye wabikoze utanagira ngo barabivuga bagaca hirya, atakubwira itsinda ry'abantu nk'abangahe, ati nawo umuryango wawe hafi kandi cyane nibo babiri inyuma, ati bla bla, agatakubwira nyine ibintu gatumva nyine ewana utamva abantu bose ndabanze, numva nashaka no kubona umuntu ngira n'ubwoba bwinshi buri nge bwinshi ariko ndangije icyo gihe akazi nakoraga natahaga saa 8 za nijoro, nakoraga akazi ka shift ya kabiri tanyaga saa 8 n'igice ngataha saa 8, amasaha 10 iminsi ine. Ubwo ndangije ndataha, ngeze mu rugo ikintu cya mbere nakoze naramuhamagaye, ndabwira ati mba nkubwire byuka, umugabo wanjye nabwiraga ati byuka ndagusabye sange wabyutse, kubera ko ya nzoka bambwire ku muryango birirantegereje. Ntabwo ati iyo nzoka itarazaga iminsi yose iratangira kuza kubera ko bayikubwiye, ndabwira nti impeta zanjye sinazibuze ntubizi, ubwo nyine inzoka iri ku muryango irantegereje. My friend, saa 7 zarageraga abandi bafataga break ya nyuma around saa 6 n'igice. Njye iyo break ya nyuma ntabwo umutwe wanjye wari gutekereza uburyo ndi bwinjire ku muryango hariho na yanzoka. Ntabwo ati ndakandagira ndi kubivuga ndaguseka kubera ko byabaye byahise, ariko wish ko mwari kumbona ubwo nabaga nijimiwe ntafite morale na gato. So ndavuga se none byuka ntikanguka, uburi maso cyane n'itara ryo hanze n'amatara mu nzu yose nzajya mbona muri window, mbonemo akantu k'urumuri kugira ngo muri kuro ninjira nirukanka. Uzikira gicekeje nakubitaga, narinjiraga ngaparika, nakubitaga umuryango w'imodoka nk'umusazi, kubita nirukanka mu nzu, mfungura urugi ndashyiragamo urufunguzo, nagendaga gusohoka mu modoka urufunguzo narufashe ku buryo ndi bute ndushyiramo gutya ngataninjira nkubita urugi. Ubwo buzima bwambaye amezi 4 narapfuye mu mutima wanjye nta bwenge ngira. Muri weekend 6 izuba ricyaka nataganya mu nzu ngakinga, avuga ntungu nyine zanzoka zirantegamiye zizambye. Niko akomeza kumbwira ati tuzajya gusenga tuzice, ati akansengera kamwe ati ndi kugusengera bara abantu n'abana babe ntabwo bifuza kuzagira ikintu kimugeraho niba gukoze ibi ngibi, niba ushaka ko inzoka zizakwica, ati no kugira ngo natwitane ndizavemo n'umwana ntazabeho. Umva yabimbwa tuvuga turi umwana yanjye, kandi agatanga ati ni runaka ni ntuzuri. None umuntu wamureba akaze uyu muntu kuki ari umwana mubi, ututangira wa muntu nyiruka murera muri ya angle. Niba ushaka ko mfa niba nteze ibintu ku muryango kubera iki bana abana bari why azunguka iki nimpfa ko ntazamupfira, ko ntari amaraso ya Yesu yamenetse agapfira abantu bose agakora ku bantu bose, amaraso yanjye ko nta n'ikintu yamumarira, nimpfa se bizamumarira iki, ko nta nyungu azabona mu gupfa kwanjye, mpfa se ni iki habyibaza mutima wanjye nkumva, kandi simbibwira abantu kumva ndaremereye nkavuga ati Imana nyagasani uzi ko nta famille kibaho. Nkuri mpamvu kwibabwira ndabizi kuri bubigisha, kandi ndabizi kuri busige message ikomeye. Ngiye rero narahamutse ndahamuka byahatari, nano biza kugera aho ngaho mutima urambwira, umugani wambwira ngo ati mbare nkubwire, sibona ko atangiye kuguhamura ejo azakubwira ko ari ngira kukuroga, cyangwa kubwira ati ni umuntu bituranye runaka nugeri we wange kurya mutukane ibintu byo n'umuntu ashaka. Kuki ushaka ko niba inzoka ihari izarinja no mu nzu, reka kubirifinga ko inzoka ku muryango nta nzoka ihari, nose kucyo ncanye amatara winjira inzoka baguteze itinyitara. Agenda binkuramo pole agenda ambwira ati ibyo bintu ndavuga nti no wa nizeye Imana ntabwo nzongera kwizera biriya bintu, sinshaka no kubimenya niba bihari niba bitarabaye na byarabaye I don't care, I wanna know. Numva umutima wanjye urabihaze, ndavuga ati umubiri wanjye warababaye bihagije no kubura ibyishimo no kwirirwa mpangayitse, enough is enough, ntabwo nzongera. Noneho rero sasa nifata amasakoshi yanjye n'ukuri ntabwo nagiye gusaka njye gushaka impeta. Hari ukuntu uko gufata umwenda ugashaka ikintu n'ubwambarisha, iyo sakoshi yarimo impeta nayo maze amezi 4 ntayikoresha. Twatufuka duto cyane tuba turimo imbere, nitwo nakuye impeta zanjye nzishyiramo, icyo gihe ndayitereka sinongera kuyikoresha ndabyibagirwa. So icyo nakoze nafashe sakoshi just kwifata
ndimo kureba funguye mu gafuka gato nsangamo za mpeta utanze umutima urakubise numva nk'ikintu kinyororose kimvuyeho mbega nk'ahantu nari mfukiriye ubuzima bwa Yesu ndavuga nti Mana yanjye kumbe nari mfukiriwe n'ikintu kingana gutya impeta zanjye nari nzi ko zagiye kumbe zirabitse wamugata amamagara arambwira tuzi n'ibindi se ati burya ati nagiye ku musozi gusengera za mpeta ati amafaranga yansabye amafaranga $100 ngo ajye ku musozi ngo ajye gusenga ngo zira nzoka zipfuye ngo maze iminsi zisengera ugomba kujya ku musozi Silas namubwiye nti genda usenge zigenda kuko nabizi ko impeta nzifite tumuha amafaranga turamuherereza y'uburofu ajyayo ageze ku musozi ngo arasenga anyuza amafoto ndi mu kazi amafoto y'ibiyoka nibara ifoto yo kumanda byapfuye sinakubwiye ko zingana nibara ushatse kuri Google I don't know nziko nabonye ibintu biteye ubwoba ibiyoka bibi bisa nabi ntabwo nkunda ngo simuti cyo gisimba arazima arambwira ngo dore ndazishe ngo hasigayemo imwe gukora ko impeta bari zahabu ngo imwe ngo bazigurishije mbega uzari zihenze baguzemo inzoka ngo nini gukora ko impeta zanjye ngo zari zihenze ngo rero iri muri dot nisigaye ngo yabagoye cyane yari propose ngo nisigaye ngo yabagoye cyane ubwo rero umunsi kwihangana ngo nakomeza bisengera ngo ariko nako arimo ngo improvement ngo kubera ko iri ipfuye ati impeta ntizigere garuka ko barigurishije ati tuzabona amahoro ugira amahoro nyine iyo nzoka ku muryango ivuyeho tujye gusigara dusengera yindi nini cyane iyo ngihenze nayizapfe bro izo nzoka yavugaga ariko mbwira ngo zarapfuye ngere mfite impeta narazibonye ndanje mfata za mpeta nzireka wa mugore ndambwira nti do za mpeta zanjye narazibonye ati warazibonye nti atuzibeshye uzambare ndazambara kabiri se nzambara ndambwira nto mugabo umuteka mutwe arabeshya mubwira nyine yambwese ni gute yambwiye ko impeta zanjye zagiye zitazagaruka mubwira byanyu byose we ko akabyizera ntabwo ageze yumva ko ari umuteka mutwe kandi niba we yarabyumvishe nyuma simbizi ntabwo nakomeje kuvugana nawe ukuntu story yaje ku ending ariko icyo nangize kubabwira nashaka kubabwira ari gihe wikururira ibibazo mu buzima bwawe ukibuza amahoro ku giti cyawe wowe ku giti cyawe ukibuza amahoro ukumva yuko ubu buzima bwawe bushingiye ku wundi muntu umuntu akaza kukumvisha uburyo ku muryango wari inzoka ukabirivinga kwihariye wajya urahumiriza ukayibona uzi ko nafunguraga ikirahure nkayibona wana nkabona ikintu kimeze nk'inzoka ngatambwa nticana itara yicana nkabona ngo ntagihari kubera ko mu mutwe wanjye nzi ko ku muryango hari inzoka mbimenye amaze kubimbwira atarabimbwira nta yari ihari kubera iki ibyo bintu byose yambeye cyo nashyira mu bushishozi ibyo bintu byose yambwiye nashyira mu bushishozi ku giti cyanjye ngo mbyitondemo ni ukuvuga ngo target no kugenda nkajya kubwira wa muntu yambwiye nkamutuka nkamushishura nkamutuka bien nkamutuka nyine bya bitutsi byose ushaka cyangwa ngateranya umuryango bagatandukana nkavuga ati dore ni wowe ugize ibi ni wowe ugize ibi kubera kwihutiraho no kuvuga ngo message yanjye yagira iti musenge kandi musengeshe it's fine ariko be careful n'ibyo bakubwira hanyuma ube careful n'ibyo wizera ibintu wizera biraza bikaba wowe uba ubundi umuntu nicyo yizera birangira ubyizeye ukagwiza inshuti ukagwiza abanzi abari inshuti bakaba abanzi ukagira ibibazo kubera ko wagiye ubyikururira urabyizera wumva ko ari byo bikagutandukanya n'umuryango babandi mwumva rero bajya gutuka imiryango agahagarara agatuka umuntu ntabwo ari ikindi nuko bamaze igihe amaze kubyizera arumisha ko ari byo n'akantu watsi umva ramugara ambwiye agati narusitaraga mbwatsi ntabwo wasitaye tirasita ati yarashaka ko bakugonga shati buriya ashaka kugwa so ugakora amenyo utaragera mu modoka wahushaka sidati yarakwishe ugatangira kujya ugenda wahushaka sidati kugira ngo uvuge mu izina rya Yesu ukavuga mu izina rya runaka ati dore runaka arampitanye come on guys ntuze igihe tugezemo n'igihe cyo gushishoza mukanyungurura yego barabivuga yego abo kuri barahari ariko mwibwe ko nawe ibinyoma bahari kandi benshi mwitonde ibyo mwumva mwitondere ibyo mwizera ngewe nuko byangendekeye ibyanjye iyo ni story yanjye personal ngewe abantu banzi barayizi bakera yiganirije barayizi impamvu mpisemo kubibasangiza nuko nzi ko abantu benshi barimo barasengerwa n'abantu basenga kandi bakagusengera kubera ubucucu bwawe kuko ubaye ubwenge ubaye umuntu urekonesa uri umuntu utekereza ukayungurura ibintu
ukitonda ntuhita ufata umwanzuro wihuse wamenya yuko inzira urimo atari nziza. Hanyuma rero inkuru yanjye uno munsi niyo ngiyo, nizere ko ibafashije, nizere ko ari ikintu mwigiyemo, nizere ko ari icyo ukuyemo. Niba uzi undi muntu uri mu bibazo nk'ibi ngibi cyangwa undi muntu uri ubabwira ngo ari kubasengera ibintu mwasesengura mugasanga atari byo, cyangwa umuntu wizera mu bantu basenga ntiyizera Imana ku giti cye, ubundi se Imana ibwira umuhanuzi kuki ngitambwira, kuki imbaraga uri afite utazisaba Imana nawe Imana izajya ukwibwirira. Basaba Imana imbaraga zo kujya ubwirwa, Imana iguhe message zawe ze guca mu bandi bantu kandi birashoboka. Hanyuma rero Imana ibarinde mugira amahoro, ndabakunda cyane, nizere ko mumeze neza. Tuzongera next time muri video zindi zikurikira. Mugira amahoro, bye.